Mwaramutse tariki 28 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka wa 2026. Tuvuga iki tureka iki? Bizabindi bizabiraga mu nasazo bwa hagati bakavuga ko byasubitswe. Ndavuga ivy'imirwano byongeye kubura. Aha, Leta zunze za Amerika na Irani koco piku urugamba rwongeye gusubirwamo mu buryo butunguranye cyane. Ibisasu byinshi byaturutse kuri Iran bikaraswa ku bwato bwa Leta zunze za Amerika, reka tuvuge ngo bwato bw'ubucuruzi bwanyuraga mu mazi ya Hormuz. Ariko amakuru amwe yemeza ko Leta zunze za Amerika zifitemo imigabane. Iran ikaburasaho kuko bwabirenze Hormuz, nyamara Iran yavuze ngo bwitonde banze bwakira amabwiriza aturutse kuri IRGC Navy. Nyuma ko Iran burasheho, Leta zunze za Amerika zarariwe mu bwonko maze ziti olinga te mu bizangaye cyangwa se mu byemere ntidushobora kuzihanganira, dushobora guceceka akanya gato gusa, ariko tugomba kugarukana imbaraga ziremereye tugahangana namwe. Niko Leta zunze za Amerika rigazana bigenda utagira ngo Leta zunze za Amerika zitangiza ibitero zeruye cyane kuri Iran. Hari ubiko bwa drones, hari ubiko bwa missile, hari station y'uburinzi bw'ikirere cyangwa se air defense, hashizwe za radar zikurikirana imashini zo mu kirere, ndavuga za missile n'indege z'intambara. Harashwe na Leta zunze ubumwe za Amerika mu buryo bukomeye. Donald Trump ati Leta zunze ubumwe za Amerika zirakomeza gukora igitero kiremere. Nibyo twatatse ubiko bwa drone bwa Leta Iran, turakomeza no gukora ibikorwa nk'ibyo ngibyo. Bongeye kuvumbika ibisasu mu bibunda zabo za rutura, maze undi bakora ku mbarutso ngopi batikura muri Iran. Irani ititera hejuru itirikosa mukoze rero cyangwa mugomba kuryihane, mugomba kurihanirwa ku rwego remereye. Mugomba kumenya neza ko Irani itagiceceka, ntago ari irashye isasu rya mbere ariko sinayirashye isasu rya nyuma. Mugomba guhita mubona neza igisubizo cyako kanya. Nanjye nti Irani yayisiteguza Leta zunze za Amerika, none yatangiye gukora ibikorwa biremereye cyane. Iran yihoreye irasa ku bintu bya Leta zunze za Amerika, Bahraine, Kuwait, hari ibigo bikomeye cyane bya Leta zunze za Amerika. Fire umuriro urimo kuwagwa ku rwego ruremereye, missile ballistic nka Sigil ndetse na drone zikwibasira ibyo birindo bya Leta zunze za Amerika. Harimo n'ibirindo bikuru cyane bya gatanu by'ingabo zigana mu mazi za Leta zunze za Amerika mu karere, aho Iran yemeje ko idashobora kwihangana na gakeya, irakomeza guhangana ndetse no gusuka ibisasu byinshi kuri ibi bice bya gisirikari bya Leta zunze ubumwe za Amerika. Byongeye kugaragaza neza cyane itandukaniro ryo ku mirongo y'imbere ku rugamba. Donald J. Trump ngagomba kumenya neza cyane ko ikosa yakoze atari ikosa ryo kwihanganira, ariko se igomba kuzana igisubizo. Nyamara ku rundi ruhande HDMZ, ndavuga Hormuz, nayo yari maze iminsi isa nk'ifunguyemo gakeya, bongeye kwigira closed, bongeye kwifunga ku buso bwuzuye, aho Iran itangaza yuko mu gihe Leta zunze za Amerika zikomeje gukora ubushotoranyi batakihanganira kubona amato atambuka, ibyo ngibyo byo bagomba kuzumva ko bidakunda. Nizo aya mato yagomba gutambuka muri Hormuz apakiye petrole ndetse na gaze, yangiye gukumirwa ko abagomba kwitambuka muri ariya mazi bazaje kwiyemeza bagatambuka muri Hormuz. Ibiraza ko bahoraza kuzirengera. Iran yavuze ko nta muntu ufite flight pass na uruhushya afite rwo gutambuka muri Hormuz. Hormuz yongeye gufungwa kugeza igihe Leta zunze za Amerika zigomba kwikubita gace, bitabaye ibyo ngibyo umututu w'imbunda ni ugiye gukora muri Hormuz, uragerageza kurenga ku itegeko rya IRGC Navy, arazagura nuva gusenya. Imbaraga za gisirikare za Iran ziriteguye. Ndabigarukaho sibyo byonyine, drones z'Uburusiya zo zatwitse railway cyangwa se inzira ya gari ya moshi, kandi bakomeza guhiga bukware abanyayirukiya, abanya-Ukraine ku mirongo y'imbere ku rugamba. Sinareka kujyana mu majyaruguru y'isi nyine muri intambara y'Uburusiya na Ukraine, aho n'ubundi ibikorwa byayo bigikomeje, kandi nanone bihangayikisha ibihugu by'i Burayi, guhangayika kw'ibihugu by'i Burayi, guhangayika kwa Amerika ndetse n'isi muri rusange. Intambara nayo itari yashyirwaho akadomo igikomeje umwanya ku wundi, iteye ubwoba mu buryo budasanzwe. Ndaje nkubwira ibyabereye muri karere ko muri Donbass, dore yuko aho ngaho nyine muri Donbass nyirizina Uburusiya buri kurasana umuzinya za drones ndetse zimwe zikagenda zikurikirana abasirikari nyirizina ba Leta ya Ukraine. Iturika rihambaye rikagaragara mu bice bitandukanye, kandi bikongeraho ko Ukraine iri kurashishwa za missile ballistic, missile zidahagarara ndetse na za drone uruhumbirajana. Waretse nka gwikaze maze ibyo byose nkubwiye tukabigiramo tuhereye ruhande kamwe bukande kwikwira ku mirongo y'imbere ku rugamba, tukamenya ikiri kujya mbere ngo ni giki ihatsi iki. Ngewe ndumugu wa Kamanzi w'Uruwande, ngo ikaze ngo tujyane ku musozo nk'ibisanzwe. Ikaze kuri mwese.
dukurikije iri kuvugwa none tariki 28 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka wa 2026 kuri tele ku bice by'urasirazuba bwo hagati ibintu bikomeje kuba bibi cyane. Twese twiteze yuko wenda amahoro agiye kuboneka, ibicuruzwa bya petroli kongera guhinduka, ingendo zikongera kusubira ku mafaranga ya mbere, ndetse Donald Trump ku giti cye yavuze ko nyuma guhura kw'intumwa za Leta zunze ubumwe za Amerika ndetse n'intumwa za Iran bahuriye mu Busuwisi, yatangaje ko bigiye guhita bikemuka, ndetse yanavuze yuko akagunguru ka petrol kasuye ku mafaranga kaguraga mbere y'intangiriro y'intambara, ariko bisubira dubi none ahubwo bigomba guhita bihinduka bibi cyane kurushaho nyuma ko Irani na Leta zunze ubumwe za Amerika bongeye gutangira guhangana gushondana mu buryo bushyashya ibyo bititezwe ku rugamba. Reka mbere kuri ibi ngibi Amerika yakoze. Amerika ubwayo niyo yarashe kuri leta ya Irani ngo nyuma y'ibyo Irani nayo yari yamaze gukora irasa muri HDMS. Hagarikwa ry'umugabano ryarangiye, agace ukahungabanye kandi burasirazuba bwo hagati bwongeye kugabwamo intambara iyeruye. Nyuma y'ibitero bisa bya drone muri Strait of Hormuz, indege z'intambara za Amerika zagabye ibitero bisa ku birindiro bya gisirikare za Irani, bituma imirwano hagati ya Washington na Tehran igera ku rundi rwego, guhagarika kw'imirwano bisenyuka. Mu gihe ibisasu byaturikiye mu kigobe cy'inyanja kandi impande zombi zigakomeza guhangana, hari ikibazo gikomeje kwibazwa cyane. Byari kwibaza ngo ese ni intangiriro y'intambara nshyashya ikomeye cyane. Burasirazuba bwo hagati bwongeye kuzamo umwuka utari mwiza. Leta zunze ubumwe za Amerika nizo zagabye ibitero byinshi bya gisirikare kuri Irani, bashinja Tehran gusenya agahenge ndetse no gushyira mu kaga imwe mu nzira zikomeye cyane ku isi zitwara amato atwaye ibitoro. Ubuyobozi bukuru bwa Amerika bwemeje ko indege z'intambara z'abanyamerika zagabye igitero ku birindiro bya gisirikare bya Irani, birimo ibikorwa remezo zo kugenzura za radare, uburyo bw'itumanaho, aho ingabo zirwanira mu kirere zirindira ikirere cyabo, ndetse n'indege zitagira pilote zitwara ubwazo zihagurukira, aho bazibika, ndetse n'ahantu ho gushakisha amakuru ku mirongo y'imbere ku rugamba, cyane cyane ku gice cy'inyanja ku nkengero za Irani. Nk'uko igisirikare cy'Amerika kibitangaza, ibitero zategetswe na Perezida Donald Trump nyuma y'uko ingabo za Irani zivuga ko zagabye igitero ku bwato bwa petroli bwa Panama buzwi nka Kiku, bakoresha indege zitagira abapilote hafi y'umuhora wa Hormuz nyirizina, aho ubwato bwaturikirijwe. Inzira yo mu mazi inyurwamo hafi kimwe cya gatanu cy'ibicuruzwa bya petroli ku isi niyo yashyizwemo ubu bwato. Perezida Trump mu butumwa bukomeye kuri Truth Social yatangaje ko indege z'abanyamerika zahangamuye ingabo za Irani bakoresheje ibisasu bya misile n'indege zagira abapilote kubera kutubahiriza amasezerano yo guhagarika imirwano. Amenyesha ko Tehran iramutse ikomeje ibikorwa zayo, Washington ishobora guhatirwa kurangiza akazi ka gisirikare. Trump yagize ati, Leta zunze ubumwe za Amerika indege zabo twamanuye ibisasu bya misile ndetse na drone ku bubiko bwa drone bwa leta ya Irani, ndetse yewe ntari za radari zabo z'ingenzi kubera gurenga ku gahenge kwabo. Nanone kandi ibi ngibi birashoboka cyane cyane ko batize isomo rikomeye. Rero niba bakomeje kujya kuri uru rwego, ntibakomeje gukora ibikorwa bidafite ubusobanuro, tuzahatirwa kurangiza igikorwa cyacu cya gisirikare kandi mu buryo buhambaye. Niba ibyo bibayeho, leta ya Iran, leta y'Islam ya Iraq izaba itakiriho. Ni Perezida Donald Trump wabwiye ibi ngibi. Trump avuga ko leta ya Islam ya Iran ubwayo ishobora kuvaho burundu bitewe n'ibibazo bikomeje kwibasira akarere ngo kurasirazuba bwo hagati. Ibibazo yabari yabajwe n'abanyamakuru, Donald Trump yongeye kubisubiza, asubiza cyane cyane uko abona ibintu bikomeje kwibasira urasirazuba bwo hagati, ndetse agerageza gutanga ishusho ya nyayo uko Leta zunze ubumwe za Amerika zikwitwara muri bino bibazo. Mu kibazo yabajijwe n'abanyamakuru, Donald Trump mu gusubiza asubiza agira icyo atangaza ati, ku byerekeye Irani, nyakubahwa Perezida wavuze ko Irani yishe guhagarika imirwano. Ese hari ingaruka zishobora kuzakurikiraho? Yego, uzabimenya ibyo ngibyo. Ese ubona ko guhagarika imirwano bigikomeje? Sinkunda kuba barafashe barageze kurasa kwabo muri iyi minsi. Twebwe twabonye ubwato butatu, ntabwo ari ubwato bw'ubumwe, ahubwo ni ubwato buhenze cyane kandi byari byiza, ariko abangaba bazasabaga gukubitwa cyane. Ntabwo bagomba gukora ibikorwa nka biriya. Ese Amerika izasubiza? Kubera iki tutasubiza? Uzabimenya. Bwana, utekereza ko ari iki cyatumye babikora?
n'ibiganiro wavuze kenshi ko bigenda neza utigeze ari iki cyatumye bakora bira bikorwa byo kurasa muri Hormuz bitandukanyeho gatoya niyo mpamvu mbitekerezaho imyaka 47 nta president wakoze ibyo turimo gukora rero ubajije ikibazo gusa kidafite ikisobanuro uyu nguyu ni President Donald Trump utigeze asobanura impamvu nyirizi nawe abona Iran yabiri gutuma Iran yongera kugisubira mu mirwano ati wowe tegereza ibyayo imyaka 47 yose ishize wigeze ubona hari president ukora nk'ibyo turimo gukora uyu munsi ati kwaza ikibazo cy'ubugori abayobozi ba Iran nibo bamaganye byimazeyo ibirego za Washington bivuga ko Iran yarenze ku masezerano guhagarika imirwano bashimangira ko ibikorwa za Iran biri mu burenganzira bwayo. Ibrahim Azizi perezida komisiyo y'umutekano w'igihugu mu nteko ishinga amategeko ya Iran yemeje ko muri Hormuz ukiri munsi y'ubugenzuzi bwa Iran bwayo anaburira ubutegetsi bwa Trump ko butagomba kwitiranya kugenzura inzira y'amazi ya kwa Iran ndetse no guhagarika kw'imirwano. Azizi yavuze ko ibikorwa bya Iran biherutse gukorwa muri iki kibazo bitavuze ko ari ukwica itegeko ryo guhagarika imirwano ahubwo abivuga nk'igice cy'ibyo yise gucunga umutekano. Ibi bikaba rero bitandukanye cyane ngo n'isuzuma rya Washington kandi bigashimangira itandukaniro rikomeye riri hagati y'impande zombi. Ibrahim Azizi ibisobanuro yatanze binyuranye cyane cyane cyo Leta zunze za Amerika yivuga cyangwa se isobanura nko kuba Hormuz ari bayigenzura. Azizi asobanura ko Hormuz mu biganza bya Iran ati nta muyoboro uteganye cyangwa se inzi iteganye izaba ifite umutekano, nta mutekano uzigera ubaho. Inzira yonyine yizewe kandi yizewe ni yagenwe n'ingabo zigana mu mazi zo mu mazi ya Iran zonyine inzira batanze ni ifite umutekano. Icyo dushyira imbere ku bwato bwose amato abacuruzi nibwo by'ubwishingizi nuko kugira ngo bashobore kunyura muri uyi nzira mu buryo butekanye bagomba by'umwihariko gukoresha gusa inzira yagenwe n'igisirikare cyacu. Nta muyoboro w'itumanaho uhari kandi ndizera ko ibi ari umusaruro w'ubwenge bwabo n'inzozi zabo gusa ibyo bavuga ngo bafitiye kugenzura Hormuz. Ibi nk'ibi ni ikinyoma. Ibitero biheruka ntabwo ari byo, ntabwo ari ibintu byimvikana. Abo n'abayobozi bamwe na bamwe bo muri kara karere bamagana Irani. Nyamara Irani isobanura neza cyane ko umuntu wese wumva ashaka gutambuka agomba kuba afite uruhushya ruturuka kuri IRGC. Ibitero bije mu gihe hakomeje kwiyongera cyane cyane intambara mu karere. Bahraine nayo igashinja ko ikomeje kubona indege za abapilote zibasira aka karere zitutse kuri Iran, aho Iran ivuga yuko ibivugwa byinshi atari impamo ariko niba Leta zunze za Amerika zikomeje gukora ibitero kuri Iran nakabuza nyine ubwo n'ibindi bice Iran izabyataka. Iran yo ngo niko yabaye ntago izigera yemera ko agafuka imvugo rimwe bazayirasa nayo yishyure. Iran yarashe muri Kuwait na Bahraine niyo makuru gutangazwa irimo kwihura kuri Leta zunze za Amerika. Nkuko amakuru atugeraho abisobanura cyangwa se avugwa ikigo cy'inyanja cyongeye kuzana kubamo intambara iremereye cyane ibitero bya misile ballistic drones birimo gukwirakwira mu kirere cyane cyane cya Kuwait n'ibisasu ndetse n'indege za pilote byageze muri Bahraine. Amasaha make gusa nyuma yuko ingabo za Amerika zigabye ibitero bisa ku birindiro bya gisirikare za Iran ubwo bw'intambara bwagutse yo mu karere buri kwiyongera cyane kandi bikagaragara neza cyane ko intambara ishobora kuba mbi ku rwego ruremereye kubera ko ibihugu by'ingenzi ari b'Amerika n'abafatanyabikorwa babo biri kuza mu bitero cyane cyane ishaka gucunga umuhora Hormuz bitewe nuko uri kuza mu ikibazo urasazwe bwo hagati ngo bushobora kuba bwinjiye mu cyiciro gishya giteje akaga. Urasazwe bwo hagati burimo kwiyongera bwamwe amakimbirane akomeye nk'igihe Kuwait ivuga ko yagabweho ibitero bivuye ku bisasu bya misile n'indege za pilote bikaba byateye ubwoba bushya ku makimbirane hagati y'Washington na Tehran ashobora kwambukiranya akarere kanini k'inyanja ya Gulf. Mu itangazo yashyizwe ku mbuga nkoranyambaga abakozi bakuru b'ingabo za Kuwait batangaje ko systeme zayo zo kurinda ikirere zirimo guhangana cyane n'ibisasu bya misile n'indege za pilote mu gihe basaba abaturage batuye icyo gihugu gutuza ndetse no gukurikiza amabwiriza yose y'umutekano atangwa n'abayobozi. Abayobozi ba gisirikare bo muri Kuwait bavuze ko amajwi yose bisasu yumvikanye mu gihugu hose ashobora kuba yaturutse ku bikorwa byakozwe n'ingabo zirwanira mu kirere za Kuwait zigerageza guhagarika ibisasu byari bije byerekera kuri Kuwait biturutse ku ngabo za Iran. Hagati y'igihugu gituranye na Kuwait cya Bahraine gituyemo ikigo gikomeye cy'ingabo za Amerika nk'ikigo gikomeye cya gisirikari mu Kigobe
nacyo cyakoresheje imbunda zirasa ibiri byo mu kirere, bituma abayobozi basaba abaturage kwimukira ahantu hatekanye hari hafi yabo. Minisiteri y'imbere mu gihugu ishinzwe umutekano ya Bahraine yemeje ko amajwi y'umuburo yavugijwe mu bwami bwose, asaba abaturage n'abanyamahanga kuguma batuje nubwo umwuka mubi mu karere kose wageze ku rwego rushya ruteye ubwoba. Amakuru aheruka avuga ko umutekano ukomeje kuba mubi cyane amasaha make gusa nyuma y'uko ubuyobozi bukuru bwa Amerika butangaje ko indege z'intambara z'ingabo za Amerika zirwaniye muri Irani. Ibitero byinshi byagiye byumvikana muri ibi birere, kuko ibitero 10 ngo bya gisirikare bya Iran byumvikanye mu nkengero z'umuhora wa Hormuz ufite akamaro nk'uko bivugwa na CENTCOM. Iki gikorwa ngo kibasiriye cyane cyane ibikorwa remezo bya gisirikare za icyo igikorwa CENTCOM yari yakoze kibasiriye ibikorwa remezo bya Irani mu rwego rwo gusubiza Washington yavuze ko ari igitero cyakozwe na Irani ku muhora wa Hormuz ku bwato butwara petroli bwa MT Kiku bwari buyo na Panama, bwari buri kunyura hafi y'umuhora wa Hormuz kandi bupakiye amamirade y'utubarore twa petroli. Abategetsi b'Amerika bavuze ko ibitero byategetswe na President Donald Trump kugira bihorere kuri Irani, nyamara Irani nayo mu gusubiza Mahsaba Hussein Khamenei kavuga yuko batari agafuka imvugo rimwe ku buryo bakomeza kwemera agasuzuguro n'agasomborotso ku ngabo za IRGC. Ariyo mpamvu IRGC yahise iteguza cyangwa se itangiza uburyo bukomeye cyane bwo kwihorera Bahraine, Kuwait bagitegura n'uva gusenya cyangwa se ibitero byeruye mu buryo butigeze butekerezwa na mbere. Ibi ngibi bikaba byongeye gusobanura neza cyane ko mu gihe intambara yaba ikomeje gutya akari gashobora kwisanga mu muriro cyangwa se mu kangaratete, intambara yeruye hagati ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo na M23 ubwo barwanaga muri kano karere no hirya bakomeza kuba urugamba rutoroshye. Ndavuga hagati ya Leta zunze za Amerika na Iran, urugamba rukomeza kuba urugamba rubi cyane. Aho hose mvuze ha murasirazuba bwa kano karere k'Afurika y'Uburasirazuba n'Uburasirazuba bwa hagati, Amerika bakavuga ko kwijya mu ruhare kwivugira ibyo hirya gusa, ibyano hino tuzabifatira undi mwanya. Iran ivuga ko ibikorwa byo kwiyurira byayo birakomeza kuba bibi cyane niba Leta zunze za Amerika zikomeje kurenga ku mahame y'amahoro, ndetse na Israel ikakomeza kurenga ku mahame y'amahoro barasa muri Liban. Ngo ntabwo Iran igeze ibyibagirwa, izakomeza kwishyura ndetse no kwihurira byanga bikunde. Ngariko icyo Leta zunze za Amerika ishinja Iran icyo ni kinyuma, uko kwishinja kurenga ku mahame y'agahenge ngo barasa muri Hormuz bitandukanye cyane cyane no kuba Iran isanzwe igenzura Hormuz. Nundi ugomba gutambuka muri Hormuz agomba kuba afite itegeko rimwemera gutambuka ritutse kuri IRGC. Kubw'ivyo rero nimba ari umushatse gutambuka adafite green pass iturutse kuri IRGC, wongo inshuro nyinshi aribasirwa nta kindi bitayeho, kuko abakozi ikosa ridashobora kwihakanirwa na gakeya. Tugaruke kuri Iran yafunze umuhora wa Hormuz noneho byeruye nyuma y'uko Leta zunze Amerika ikoze icyo gikorwa cyo kurasa kuri Iran. Iran yahise yanga ako gasuzuguro, ivuga ko umuhora wa Hormuz ubu ngubu ufunze. Gutekereza nayo kwa Trump kuri Iran mu gihe cyo guhagarika intambara ngo ushobora gutuma isi yongera gutakaza ibiciro bya petroli byari bitangiye kugabanuka ikongera kuzamuka cyane. Itangazamakuru rya politike ryo muri Iran urimo gusaba ku mugaragaro ko Hormuz ngo yongera gutekerezwaho, rivuga ko Leta zunze za Amerika zarenze ku masezerano y'amahoro kandi ko Iran igomba kongera gukoresha intwaro muri uyu muhora wa Hormuz. Cyamakuru gikomeye cya Keyane yatangaje ko Iran igomba guhagarika amasezerano na Washington no gufunga inzira ya HDMZ Hormuz. Ibi byose bituma amasezerano ya Iran na Amerika ahagarara mu kajagari nyuma y'iminsi 10 gusa hashyizweho umukono, bigaterana n'igitutu ku biganiro byo mu rwego rw'ejo bizagombaga guhindura guhagarika cyangwa se byagomba gutuma intambara ihagarikwa burundu hakaza amahoro arambye. Ubwo ingabo za Iran na Amerika zatangiraga kurasana mu igerageza rikomeye ryo guhagarika imirwano, ikinyamakuru cyo muri Iran cyafashe umwanya wo gusaba cyane ko Hormuz ifungwa, gikoresha imirwano nk'ikimenyetso cyo Washington idashobora kwizerwa. Ku 27 Kamena Kyahan yasohoye inyandiko ishyushye isaba Iran guhagarika ishyirwa mu bikorwa rya Hormuz, guhagarika ishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano bagafunga umuhora wa Hormuz kugeza igihe Amerika izahindurira inzira. Isaba ko Iran yongera guhagarika inzira ya petroli. Ikinyamakuru cyavuze ko Leta zunze za Amerika zarenze ku masezerano inshuro nyinshi zikubita intego za Iran, bashimangira ko gukomeza kohereza amasezerano muri ubwo buryo ntacyo byunguye Tehran. Kayan yanenze kandi abantu bakuru muri Iran nka Masoud Pezeshkian, Mohamed Baghay Galbaf na Basalachi abashinja cyangwa se bashinjwa ko ari abantu boroheje kandi bihutira kutumvikana mu mibanire yabo,
na Washington. Ikinyamakuru kibajije impamvu abayobozi bananiwe gusubiza ku mugaragaro kandi ku ngufu igitero cya Amerika, bivuze ko guceceka kwabo kohereza ubutumwa butari bwo ku banzi ba Iran ndetse no ku baturage ba Iran ubwayo. Inkuru ya Kian yavuze igira iti: muri Hormuz uri mu mazi yo ku butaka bwa Iran ni wo mbaraga zacu zo kurwanya Amerika y'abanyabyaha. Itsinda ry'ingabo za Iran yari ryarasubiye gufunga muri Hormuz rigomba kubikora neza, nubwo ibyinshi mu byo Amerika yari yiyemeje muri iyo nyandiko bakoranye byarenzweho. Muri Hormuz washoboraga kuba ubwishingizi bwo gushyira mu bikorwa ibyo byemezo. Muri Hormuz rero ni ugomba kongera gufungurwa mbere y'uko amateka y'abanyabyaha b'intambara ahindurwa, inyishyu zigatangwa kandi hagatangwa garanti yizewe ko ibitero bitazongera gusubirwamo. Mutangaze ikigo mu bikorwa by'inyandiko ko murivuyemo kandi muri Hormuz ko mufunze kugeza igihe ibitero by'umwanzi bihagaze ku mpande zose, kuva mu kigo cya Perse kugeza muri Liban. Inshamake y'ayo magambo muyumve neza. Ni bwana Kian yasabye kandi abayobozi ba Iran kugabanya imibare itari iyo, akomeza avuga ko ari igikorwa gikomeye gusa kizashobora kwemeza Washington inshuti zayo Iran ngidashobora gushyirwa ku ruhande rumwe. Muri icyo gihe kandi ikinyamakuru cyaburiye ko niba Iran ikomeje kavuga ko yemeje amasezerano ku giciro icyo aricyo cyose, nubwo bivuga ko Amerika yarenze ku mahame, bishobora gutera imbaraga abanzi ba Iran no kugabanya imbaraga za Iran mu kwirinda. Iri jambo rikomeye ryaje mu gihe Iran na Leta zunze ubumwe za Amerika barasanaga nyuma y'igitero cyagabwe ku bwato bw'intambara Hormuz ndetse n'ubwato butwara petrol. Bihuza neza ibyo ikinyamakuru cyasabye n'igiherutse kugaragara mu nyanja. Ni ngombwa rero ngo kwibuka ko muri Hormuz wongeye gufungurwa nk'igice cy'ingenzi cyane kigize amasezerano ya Leta zunze ubumwe za Amerika na Iran. Igikorwa cyafashe cyane kugabanya ibiciro bya petrol byari bimaze iminsi bitumbagiye cyane ku isi. Gusa mu gihe muri Hormuz wakongera gufungwa, urumva nawe ko bizahita bigenza ngo byongera gutumbagira cyane ku rwego rudasanzwe. Gusa umwe akavuga yuko Iran bisa naho nawe yarangije gutangaza ko muri Hormuz ufunze, kuko wongeye kwemeza yuko ari wagiye kongera kugena ninde utambuka ninde udatambuka. Iran irasatira intego zifitanye isano na Amerika muri Bahrain mu gihe intambara nshya zigamije guhagarika inzira y'amahoro zikomeje. Iran nayo ikabona neza ko ari ngombwa gukomeza gukora ku mbarutso mu gihe Amerika nayo ikoze ku mbarutso, kikaba kimwe ku kindi, mpanguhe nditura nkuriture. Nyine buri wese agaragaza imbaraga afite, apana gutinya cyangwa se kugira ngo umwe arwane undi yicecekeye nk'aho ahetse amagi. Ntabwo Iran rero ngaragaza ko imvugo ari mu kuryo agomba kwirwanyaho gutyo, igomba gukora ibishoboka zose. Mbe mu burasirazuba bw'agati mujyane mu majyaruguru, Uburusiya bwagabye igitero gikomeye cyane cy'indege zitagira pilote kuri Ukraine. Bitera ibitero byinshi bigamije ibikorwa bya gisirikari, aho essence bayibika n'imiyoboro ikomeye cyane y'ubwikorezi. Moscow ivuga ko ibitero by'ingenzi byagize ingaruka mbi cyane ku ntego za Ukraine. Igitero giheruka kibaye mu gihe intambara igeze mu cyiciro cy'akaga karushaho, aho Uburusiya na Ukraine byongereye ibitero zo kuraswa kure mu ntambara idafite ibimenyetso byo guhagarikwa vuba, ahubwo irushaho kwiyongera. Minisiteri y'ingabo y'Uburusiya ivuga ko ingabo zabo zagabye ibitero bishya by'indege zitagira pilote mu turere twinshi two mu majyaruguru no hagati muri Ukraine, bakoresheje indege za Garine ndetse na Garabel zitagira abapilote. Nk'uko minisiteri ibivuga, indege idafite ubupilote yagabye igitero inasenya ububiko bwarimo ibikoresho bya gisirikari n'ibya tekinike hafi y'umudugudu wa Yasrebalno mu gace ka Sheragin. Ibi bikaba byateye ibyo yavuze ko ari ihungabana rikomeye ku bushobozi bwo gutwara ibintu muri Ukraine. Abayobozi b'Uburusiya kandi bavuze ko indi mirwano yasenye sitasiyo ya essence mu gace ka Lepi mu karere ka Sheragin. Nanone bavuga ko iyo nyubako yari irimo gukoreshwa cyane mu kongera essence mu modoka za gisirikari zakoreraga ku rugamba. Mu kindi gikorwa, Uburusiya bwavuze ko indege ebyiri zitagira pilote za Garabal zagabye igitero zikanasenya ahantu hashyirwaho by'agateganyo ku ngabo za Ukraine mu karere ka Sunumi, aho bivugwa ko abasirikari bari mu mazu y'abaturage. Moscow yatangaje kandi ko indege itagira abapilote ya Galand kabiri yagonze gari ya moshi hafi y'umudugudu wa Kalestan
mu gace ka Jitomil muri Ukraine mu buryo bushobora kuba ari ikindi gikorwa cyo kubangamira ubwikorezi n'inzira z'ibikoresho bya gisirikari muri Ukraine. Minisiteri y'ingabo z'Uburusiya yashyize ahagaragara icyo yavuze ko ari amashusho yo gukurikirana ibitero ku buryo butaziguye nubwo ingano y'ibyangiritse n'ibirego byatanzwe na Moscow itaremezwa ku giti cyabyo. Ibitero biheruka bigaragaza uruhare runini indege zitagira pilote zigira muri intambara mu gihe Uburusiya na Ukraine bikomeje kwishingikiriza cyane ku buryo butagira bw'indege zitagira pilote kugira ngo bakomeze kurasana ku mirongo y'imbere mu gihe intambara ikomeje kandi nta herezo ryihishe cyangwa se rigaragara twabona. Ibikorwa remezo bikomezwa kwibasirwa ku mpande zombi ni bya essence ndetse n'inzira z'ubwikorezi birimo kugaragara cyane cyane ko ari ibikorwa byagutse ku mpande zombi atari Uburusiya gusa bikora kuri Ukraine ahubwo na Ukraine ikora ku Burusiya. Intambara ya Ukraine mu Burusiya yinjiye nanone mu cyiciro gishya ubwo ibitero bikomeye byatwikwaga mu mijyi minini. Ingabo zirwanira mu kirere za Ukraine zavuze ko zashoboye kugabanya indege 174 za drone z'Uburusiya n'189 zarashwe mu ijoro rimwe, ariko enye muri misile zirindwi za Iskander-M zarashwe zageze ku ntego Tor 11 nazo zigera ku ntego zazo zinjira neza mu birindiro bya gisirikari bya Ukraine ahantu hasaga 12 hatandukanye. Uburusiya bwagaze ibitero bikomeye muri Ukraine ndetse byangiza bikomeye uturere twa Zaporozhye ndetse na Sami. Zaporozhye agace k'abaturage kakubiswe hakomereka abaturage batatu nk'uko bivugwa n'abayobozi b'ubutabazi. Isanumi nanone indege y'Uburusiya itagira umudriver yagonze aho imodoka zihagarara itwika imodoka itwara abagenzi inangiza kandi imodoka zigera mu 10 mu gihe polisi yo muri Ukraine yavuze ko abantu 7 bakomeretse mu karere kose mu munsi ushize ubwo Uburusiya bwakoreshaga ibisasu biyobewe neza ndetse na drone mu kugaba ibitero muri byerekezo n'ibunda bya rutura. Ibi ngibi nanone kandi banyuma amasaha make Perezida wa Ukraine Volodymyr Zelensky atangaje icyo yavuze ko ari igikorwa cy'iminsi 40 cyo kugira uruhare mu kurwana intambara gifatwa nk'igikorwa gikomeye cyo guhatira Uburusiya ngo guhagarika intambara nyuma y'amezi menshi ibikorwa zo kugarura amahoro bikozwe na Amerika bihagaze. Uburusiya buvuga ko bwahagaritse kimwe mu bitero bikomeye cyane bya Kiev indege zitagira pilote kuva intambara yatangira. Minisiteri y'ingabo z'Uburusiya ivuga ko yafashe indege 660 zitagira pilote zo muri Ukraine mu ijoro ryose Drone 360 mu turere 12 turimo Crimea, Black Sea, inyanja ya Azov ndetse na Moscow. Bivuga ko yahuye n'igitutu cy'indege nyinshi zitagira pilote, bivuga ko zarashwe ubwo zageragezaga kwegera umurwa mukuru. Abategetsi b'Uburusiya bavuze ko ibitero byangije amazu, ibikorwa remezo by'amashanyarazi ndetse n'inganda mu karere ka Tura, mu gihe raporo zigenga zivuga ko uruganda rw'ibinyabutabire n'ikigo cy'amashanyarazi gikoresha amazi Novomorovsky hafashwe n'inkongi y'umuriro, nubwo ayo makuru atarayamezwa n'abayobozi b'Uburusiya. Ukraine yakomeje kwerekeza ku ngamba zo kurasa intego inyuma cyane y'umurongo w'Uburusiya. Ibitero bya drone zo mu bwoko bwa drones kamikaze byagiye byibasira inganda zitandukanye za petrole, ibikorwa remezo by'ingufu, ububiko bw'amasasu n'ibigo by'ibikoresho bigamije kugabanya imashini z'intambara ngo z'Uburusiya no kongera ikiguzi gikomeye cyane kuri kino gitero. Abasesenguzi bo mu bihugu byo mu burengerazuba bw'isi bavuga ko ibitero zamaze kubangamira asansi y'Uburusiya n'ibikoresho bya gisirikare. Ubutumwa buturuka ku mpande zombi burimo kugenda burushaho gusobanuka. Nta na kimwe muri Moscow cyangwa se Kiev yitegerejwe ko hari igikorwa cya diplomasi cyabaho cyo guhagarika amatati, ahubwo benshi babyitegereza babona ko isa ku yindi uko intambara ikomeza cyangwa se uko ibitero bikomeza kwiyongera ari nako abapfa bakomeza kuba benshi nakomerekera ku mirongo y'imbere ku rugamba ndetse no kubura icyizere cyo guhangiza iyi ntambara mu bihe bya vuba. Hanyuma rero mu buryo butunguranye cyane bw'ibitero bikomeje kwibasira igihugu cya Ukraine, Uburusiya buhamya neza cyane ko ingufu zo mu kirere zabo zikomeje kwiyongera cyane. Igisirikare cy'Uburusiya kigaragaza nanone indege za gisirikare zigezweho z'inyongera. Isosiyete ikora indege z'Uburusiya yitwa Yakaleve iherutse gukora urugendo rwa mbere rw'indege ya Yak-130 igezweho ivuye i Kutusk mu burasirazuba bwa Siberia. Ikaba ari intambwe ikomeye cyane ku ntege nshya zo mu bwoko bwa Moscow zikora mu gukora ibitero by'intambara hari zigatwara n'abasirikari. Yak-130M irarenze cyane kuko irenze indege zikora imyitozo, igaragaza impinduka ikomeye cyane. Yak-130 ya mbere ihindura indege y'intambara ifite
imipira myinshi yagenewe guhaza ibyifuzo by'intambara za none, harimo ikoranabuhanga rigezweho, harimo nanone uburyo bukomeye cyane. Losti, ikigo cy'ikoranabuhanga cya Leta y'Uburusiya cyavuze ko indege yarangije neza urugendo rwa mbere rw'igerageza. Nk'uko iyi kampanyi bivuga, gahunda y'urugendo rw'indege yarangiye neza nta kibazo na kimwe cya tekinike ihuye nacyo. Urugendo rw'amaze iminota 50 rugera ku butumburuke bwa metero 2000 n'umuvuduko w'ibirometero 600 ku isaha. Bivuga ko yak 130M ifite nanone ubushobozi burenze yak 130 ya mbere isanzwe. Yak 130 yakozwe mu myaka y'1990 kugira ngo isimbure nanone Il-39 Albatros yo mu gihe cy'abasoviete yashaje, kandi yakoze mu gihe gikomeye. Byari bigenewe by'umwihariko cyane cyane gutegura abapilote bo gutwara indege z'intambara zo mu bwoko bwa kane n'iza gatanu, cyangwa se generation ya kane generation ya gatanu, zirimo Su-30 na SMM na Su-57. Iyi ndege yagurutse bwa mbere mu 1996, iba imwe mu ndege zigezweho ku isi zo gukora ibitero biremereye no guhugura abapilote fly by wire mu buryo bushobora kwiga neza cyane imiterere y'indege z'intambara zindi zidasanzwe. Gusa iyi ngiyo bakoze ni indege nziza cyane, wavuga ngo yanakoreshwa ku mirongo imbere ku rugamba. Yaki 130 ifite ubushobozi ku rwego ruhambaye. Ni indege ifite icyo twakita ubushobozi bwihariye, ifite radar igezweho ikoreshwa mu gupima ikirere, ifite nanone kandi ubyumviro bugezweho. Ikindi kandi ifite uburyo bwo kurasa mu kirere, air to air ndetse na air to surface weapons, nkora zirasa mu kirere n'izirasa ku butaka. Ifite nanone uburyo bwo kuba yagwa ku butaka byihuse cyane, ndetse ikaba yanakorana nabo kuri terrain, ikaba yanahangana na za drone. Ikindi kandi yakozwe ku bigendanye n'uburyo bwo kurwana, ariko inakoreshwa mu buryo cyane cyane bw'imyitozo y'igisirikari, fighter trainer lift, cyangwa se icyo bita lead in fighter trainer. Ku buryo uyirimo umeze nk'uri mu ndege bagennye ku uyirimo, ni uzakoresha Su-30 cyangwa se Su-57, waba umeze nk'uyirimo. Ni indege yarwana, ni indege yakoreshwa mu buryo bw'imyitozo. Aho ukora rero nk'imyitozo gusa, yak 130M uzi icyuho kiri hagati y'amabwiriza y'ibanze y'indege n'impinduka zo ku mirongo y'imbere ku rugamba mu bikorwa bya gisirikari. Ariyo mpamvu benshi bemeza yuko iyi ndege ari urubuga rwiza rw'intambara, ndetse ushobora gukomeza kwemerera Uburusiya kwirwanaho ndetse no guhangana ku rugamba, bikongera gutera igihombo cyane igihugu cya Ukraine. Nisubikira ngaha nagaruka amakuru nyamazi cyangwa se ashize, ahubwo komeza kubana natwe bituma ubona amakuru agezweho ku gihe. Rero komeza kugira ibyiza ubana natwe. Amahoro niyo nkwifurize. Shalom shalom.